Mbese igisibo ni ukwiyambura icyaha cyangwa ni ikiruhuko cy'icyaha? Igisibo ni iki mu maso y'abantu? Igisibo ni igihe cyihariye mu kwemera gushingiye ku madini atandukanye, cyane cyane mu bakristo ba Isilamu. Ni igihe kigomba kurangwa no kwisuzuma, gusenga no kwigomwa bimwe mu byishimo by'umubiri kugira ngo umuntu yegere Imana. Abantu benshi bagifata nko gusana umubano n'Imana wari warangiritse mu yandi mezi y'umwaka. Aha hari imyitwarire igayitse ikunda kugaragara mu gihe cy'igisibo. Nubwo intego ari nziza, hari imyitwarire imwe n'imwe igayitse ikunze kugaragara kuri bamwe. Uburyarya, aho usanga umuntu ahindutse umutagatifu mu minsi y'igisibo gusa, aho ahagarika byose, gushira isoni, uburaya n'ubugugu, ariko ku mutima we ategereje ngo igisibo kirangire asubire mu byaha bye. Ibi bituma igisibo kiba nk'umuhango gusa aho kuba impinduka y'umutima. Kwirengagiza inshingano, aha hari abafata igisibo nk'urwaho rwo kudakora akazi neza, bitwaza ko bashonje cyangwa bananiwe, bigatuma ababategerejeho serivisi basiragira. Uburakari n'umunabi, witwaje ko wigomwa ibyo kurya, bamwe bagira umunabi ukabije, bagatonganya uwo bahuye nawe wese. Nyamara igisibo kigomba gutanga amahoro, si ukuyambura abandi. Kugaragaza ko usibye, Bibiliya ntagatifu na Korowani bitoza abantu gusiba bikamenywa n'umutima n'intekerezo gusa. Ariko hari ababikora bashaka ko isi yose ibimenya kugira ngo bashimwe n'abantu. Ikindi ni nko gusesagura nyuma yo gusiba. Mu madini amwe n'amwe usanga abantu bigomwa ibyo kurya, ariko nijoro bakarya ibiryo byikubye gatatu ibyo bari basanzwe barya, bigatuma igisibo gihinduka ibirori by'ibiryo aho kuba iby'umwuka. Ariko nyamara igisibo nyacyo ntigikwiye kuba ihagarikwa ry'agateganyo ry'ingeso mbi, ahubwo cyagakwiye kuba intangiriro yo kuzicikaho burundu. Kwigomwa ibyo kurya ariko ntiwigomwa akagambane, inzika cyangwa ubusambanyi, bituma igisibo kiba nko kwiyicisha inzara gusa, bitagize icyo biba bimariye nyirabyo mu buryo bw'umwuka. Igisibo cy'ukuri ni icy'umutima ufatanyije n'umubiri, aho guhindura imyenda cyangwa ibyo kurya gusa, ahubwo ugahindura n'intekerezo ndetse n'imitekerereze yawe.